hano hari insanganyamatsiko igira iti mbese birashoboka ko umuntu udakunda utifuza no kugumana nawe yagutandukanya n'umuntu ukunda ndetse wifuza ko mwamara andi bihe byawe byose ngo bagusabye kubana n'undi n'uwo muntu wundi utari musanzwe mukundana byakoroha kandi ugomba kubaha ababyeyi ntago na kuri iyo nshuro ubwo nabasuzugura eh ntago nabana n'umuntu nakunda ku mpamvu iyo ari yo yose sinzi niba byamfata igihe cyo kwiga kumukunda kandi n'ubundi urukundo waba wahatirije se nabwo ko ari nka kuriya bafata isake cyangwa se urukwavu rw'isekurume bakaruterera mu zindi bibyimba namo kugera bibyaranye urwo rugero ko rukomeye. Hello, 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 hi Rwanda, mumeze gute, mumeze gute? Murao neza. Uraho fie. Murakoma. Uraho urakomeye. Ya, bizi neza cyane. Na mahoro. Ngo ndikumva ndikuvuga urubazi. Eh. Ariko wa mugari ko numva tuvuga amabazi byagenze gute? Twariye akawunga wenda. Ututono se n'uduki, turo turi. Ruduhembe. Mbese ndi nyamaswa. Ame ni nyamaswa zose ni kugira amahembe. Right? Yes, yes. Tumaniye. Twagarutse mu kiganiro cyacu ruganze ni ikiganiro tugenda turebera hamwe ibintu bigiye bitandukanye. Ndumva hari buzemo umuyaga no muyagara muri butubihirize. Yes, ariko turagerageza tuzamura ijwi kugira ngo duhangane n'umuyaga birumvikana. Yeah, of course. Hanyuma Miss Ruganze Poetess niwe dukorana kino kiganiro ngewe ndi Pratwanyita Mr. Ruganze cyangwa se muhire psychologist. Cyari cyo cyose nditaba kubera ko nibyo bijyanye n'ubutumwa bwiza tubaha. Ubuso ubutumwa bwiza buri. Yeah. Yes, hanyuma icyumweru cyawe cyagenze gute? Ah, icyumweru cyanjye cyagenze neza cyane. Ambaye agapira keza. Mukazi nabyo ntaribi. Eh. Yeah. Uretse tubaze umuntu agenda ahura natwe nyine tujye dutandukanya ariko bari isanzwe. Mu buzima niko biba bimeze. Mu buzima habamo ibibazo ariko bure iyo tuhangana nabyo biradufasha. Kuri ibibazo bituma hari ibyo twiga. Eh, hari intambwe dutera. Wambaye agapira keza. Thank you. Sebo, abadukurikiye banagushimira rwose nimba ntabeshye. Ariko nge ndi kubona kameze neza akijwe cyane ryabaye ite wani gani harya warambwiye ngo nge ndya amagi ibyo rya amagi mabisi nge ndya amagi ndunywa amagi eh yes nuko tugarutse rero turagarutse muri cya kiganiro cyacu nk'ibisanzwe tugenda tubagezaho ibintu bijye bitandukanye bijyanye n'imibanire tugira n'ibiganiro nta birenze cyane nta bidasanzwe ahubwo tuganira ku buzima busanzwe dusanzwe tubamo urukundo mwaba mwarashakanye mwa mutarashakana ibyo tugenda duhura nabyo rimwe na rimwe bikaba byatubera inzitizi zo kubaka urukundo rwacu ari nayo mpamvu nyine inyito y'ikiganiro cyacu ari ruganze urukundo rugomba kuganza kandi bigakunda cyane hanyuma rero Miss Ruganze Poetess wayikaze mu kiganiro Marcus. Nawe twinjize mu kiganiro dusangize insanganyamatsiko tujye kuganira ku munsi. Thank you. Murakoze cyane. Ni Miss Ruganze maze kubimenyera. Ya, insanganyamatsiko none uyu munsi muri Ruganze TV show. Hano hari insanganyamatsiko igira iti mbese birashoboka ko umuntu udakunda utifuza no kugumana nawe. Yagutandukanya n'umuntu ukunda ndetse wifuza ko mwamara andi bihe byawe byose. Umuntu udakunda birashoboka ko umuntu udakunda utifuza no kugomana nawe. Yagutandukanya n'umuntu ukunda wifuzaga ko mwamara n'igihe cyawe cyose. Cyo bintu ariko birashoboka. Umuntu udakunda udashaka mbese no kugomana nawe. Akabimbarutse. Akabimbarutse yo gutandukana n'umuntu ukunda cyane wifuza ko mwasangira ubuzima bwawe bwose. Ibyo bintu birashoboka. Ya ubyumva ute mbese ibyo bintu birashoboka cyangwa se ntibinashoboka ariko biraterwa n'ukuntu abantu babyumva hari uko nge myumva hari uko Miss Ruganze Poetess abyumva hari nuko nawe ubyumva niyo mvu tubaza ngo ubyumva ute ubyumva gusa icyo kintu ni iki nkeka ko ahubwo ibyo bintu bireze
bikunda kubaho gasanga urukundo rw'abantu bari babanye neza bakundanaga rujemo kidobya bataze nahandi turutse nako wabana hasi gusa nyine hari igihe bibaho ubwo nkeka ko ushatse kuvuka ko iyo ngingo ishaka kuvuga ngo wenda bishobora kunyura mu nzira zitandukanye kugira ngo umuntu abimbarutse yuko utandukana na wa muntu ukunda eida nukuba habaho gucana inyuma niko mbyumva niko ngiye mbyumva birashoboka ko ushobora guhura n'umuntu mutari musanzwe mukundana wenda ugaca inyuma kuwo mwari musanzwe mukundana n'uwo muntu uje bitunguranye ugasanga rero hahise habaho icyo kintu ushwanye n'uwo mwari musanzwe mukundana iyo ni impamvu ya mbere ijyanye no gucana inyuma indi mpamvu hari igihe abantu babashyingira abantu badakunda ku ngufu bitewe amafaranga bitewe n'imiryango bla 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 ibintu bigiye bitandukanye ukaba wifitiye umuntu umwe musanzwe mukundana udafite amafaranga afatika cyane wenda nk'uko undi bagusabye ko mubana ayafite rimwe na rimwe bakagutwara utanabizi ariko ibyo byari ibya kera ubu ngubu bagushyiraho igitutu bakagusaba ko ugomba kubana n'uwo muntu nk'ubu bagusabye kubana n'uwo muntu wundi utari musanzwe mukundana byakorohera kandi ugomba kubaha ababyeyi ntabwo kuri iyo nshuro ubwo nabasuzugura ntabwo nabana n'umuntu nakunda ku mpamvu iyo ari yo yose sinzi niba byamfata igihe cyo kwiga kumukunda kandi n'ubundi urukundo waba wahatirije se umubyeyi ahita akubwira ati nutabana n'uriya mukire ubwo umubano wanjye nawe nk'ababyeyi urabucitsemo kabiri neza ko ubwo umubano wawe n'umubyeyi waba wacikamo kabiri akurenganya byahita bihagarika ubuzima bwawe waganira nawe yakwanga kukumva ati oke hari igihe kizagera akabona ko koko yibeshyaga wari uri mu nzira nyayo ariko se buri uwo muntu washyira ukamukunda yo wemeye ko mubana ukamukunda nese mwabantu utamukunda nyine kugeza ryari aha wabuze ukugira nese wa ntabwo wabana n'umuntu ngo hashire umwana utaramukunda uko byagenda kose wamusangira mukunda ku ngufu zimwe nyine baba bamugushyire nabwo ko ari nka kuriya bafata isake cyangwa se urukwavu rw'isekurume bakaruterera mu zindi bibyimba namo kugera bibyaranye urwo rugero ko rukomeye njya mbona abantu batiranya amasekuru bakayinaga mu mashashi ujyane ngo nyuma y'icyumweru nzarugarura kandi uko birangira n'ubundi rutumye za zindi zibyara cyane wenda aho bitandukaniye ni uko ku bantu ho hazamo no gushyira mu gaciro hakabaho n'amahitamo biriya birashoboka ko ruriya rukwavu rubishatse rwabyanga ariko nanone nta bushobozi rufite bwo kubyanga abarutwara ntabwo rwo rwigenga yes hanyuma urumva ni ikintu gikomeye kuba hari umuntu mwakundanaga ukisanga hari undi mugiye hari undi uje akitambika muri ibyo bintu ariko hari ikibaho cyane nkeka ko ari nacyo twatindaho gikunda gusenya urukundo rw'abantu ikijyanye ugasanga abantu bagiye mu turori hirya aho gutyo bafite umuntu bakundana banabanye neza mu twa turori dusanzwe urubyiruko rw'ubu rusigaye rujyamo tujyamo natwe turimo urumva nisa wenda muranyweye cyangwa se mu gisute urasinze wisanze uryamanye n'umuntu mutakundanaga wo bibaho cyane aho rero ugize twabyita ibyago sheri wakagufata ha bati rero like you umufashe wamukorera iki washoje wawe ari kuguca inyuma n'undi muntu iyo ni indi topic turacyari ku nsanga ariko ifitanye isano n'iyo nyine bifitanye isano ariko nabyo tuzabivuga ukwabyo yego wowe ubyumva ute rero kuri iriya topic nge rero uko mbyumva ndabyumva neza ko birashoboka ko umuntu udakunda utifuza no kugumana nawe
yaba imbarutso yo gutandukana n'umuntu ukunda cyane wifuza no kugumana nawe bihe bya igihe cyawe cyose usigaje nyine wifuza ko mwagumana mwabana gute birashoboka wagiye wakombwa bikomaje ho kenshi urabona hari uburyo uba sinzi ushobora kuba uri umuhungu for example ukuntu umuremyi urakuzi no kubona umukobwa hari atambutse ukamubona mu ntege noneho dukunze kwiyambarira udukabutura duciriye hano n'utujipo duto hari n'uwambara ishati yonyine turangaundakagenda kumubona gutya byonyine bigutera irari ukahita umukurikira ya ushobora no kumwaproaching nawe wenda ariko yimereye ukabihuza mukagenda mukirwanaho noneho rero kakazayikora narimenya ushobora kubyumva umuntu abimbwiye amabwiruka yirengagiza nzatsinda agucunga waba ugiye kuneka umuntu wawe iyo ushaka amakuru ya nyayo urayishakira wigira na maneko kandi nanjye rubi maneko ntabwo byemewe kuneka umuntu ntabwo byemewe none wamenya ukunte ko ntaza ngo mbikubaze ubinyemerere kandi ko ntari bwizere bya bindi wawe ndibambwiye ko ntazi intego afite nabyicungira nyine ukuntu kwanjye ya one day iminsi ugisambira bazi nazagufata ugahita ubibona okay noneho ikirenze yego wa muntu wamubonye gutyo gusa mwahure muri event cyangwa se mwahure naho ugiye gufata agafanta aho mwabara aho wasanga uwo muntu ari n'umu ex kuko uwo muntu wanashimangira uravuga ngo umuntu udakunda yego ariko uko biri kose mufitanye umubano nyine wamukunze muri utwo tuntu utamwakemuriranye utubazo si byo ntabwo ari umukunzi wawe ariko mwagiranye imishyikirano ntabwo umuntu mugera kuri level yo kuryamana mutagiranye imishyikirano runaka mwagiranye ibiganiro nyine mwahuje ukiro truva uri kuryamana n'umuntu udakunda ibyo bintu nkeka ko binakunda gushwanisha abantu benshi bakundana cyane cyane mu bajeni abarubyiruko rukundana muri ubwo buryo hari igihe nanone aba afite liberite yo gukora ibyo ashaka tamubuza kujya hariya guhura n'urundi rungano mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko kubera ibyo bintu bikaba byabaho yindasuye n'uwo mucuti wawe musanzwe abo bita ba besto hari ibindi byaje ngo besto besto nabyo hari igihe ngo byabaye ikibazo besto bakajya bashwanisha abakunzi ukaba ufite besto wawe w'umuhungu ukundana n'undi muhungu hanyuma besto kabizanze ni shuwa ya kabiri kuko besto ni wa muntu uba uri hafi yawe nawe deja bizi ko ufite boyfriend cyangwa girlfriend gusa cya gihe utameze neza niwe uri hafi nyine abahari urumva ko bi akimenya ngo ushobora wamwatandukanye kandi nawe abagukunda hari igihe ati mwihorere nyine yakubabaje tindaje nkwitireho izo hari igihe besto aba ashaka kugufatirana nyine like cyangwa se akitwa besto kuko wenda atari atagufiteho ubwo burenganzira busesuye nk'umukunzi ahubwo akaza muri iyo sura yo kuba besto kugira ngo basa kwiyegereza no kukwiyegereza no kugumya kuba hafi yawe mu yindi logike hanyuma hazamo icyuho agahita afatiraho gusa ko biri kose iyo topic wari uzanye birashoboka biriya bintu birashoboka umuntu mudakundana ushobora kwisanga gusenyeta kandi akenshi ni inshuti aba ari inshuti yawe ubundi inshuti z'abantu nizo n'ubundi zihindukira rega zikabahemukira ngo nta guhura n'umuntu gusa nabyo bibaho ugahura n'umuntu bitunguranye wasohotse cyangwa se wagiye mu gitaramo wagiye mu kirori runaka muri bisi mugahura ako kanya mugahita muhuza mugagirana iyo mishyikirano yihuse kandi usitire ufite wa mukunzi wa mu bantu ariko urumva ko hazamo na ka kantu ko kubeshyanya ubwo abo bantu umuntu ushobora kuba
twabyita nko gushukwa cyangwa se kuyobera muri iyo nzira asanzwe ari mu nzira asanzwe azi byose haba ari mikibazo muri uwo mubano wa mbere uzi ubundi ubuzi ubundi buryo bishoboka ko umuntu udakunda nyine yagutandukana n'umuntu wawe bira hari uko ntakobwa tugera amashyari nkabanzi boyfriend umushuti wanjye kambyishyireho kaba hari umukobwa uziranye nyine na boyfriend wanjye yego my boyfriend afite ko bafitanye contact baravugana umutese be besti ameza te akumbaza wenda ati namubuze mu kuri phone ya nico noneho igiye kikaza kugera wa mukobwa tukaje tuganira gusa kambyira ati umva ko dukundana kinone kuva cyagihe byagenze gutya na gutya ndamutakwita nawe uri umukuru iyo message twayibona muri kushuti yawe y'umuhungu nabwo tubyibwira ntazi na excuse nta ukundi guca ku ruhande atawumva icyabaye nyine kandi anakubeshyera ubwo turaza ku ubwo nyine ndi ninjewe kuri boyfriend wanjye runaka mufitanye yabimbwiye kenshi muca amazi nawe kubwira ukitarutsa none yabuze imihango wayijyanye he imihango yarayicunga ubwo wabisa biragoye kubinsobanurira ngo mbyumve pe yego kuko nta cyuma mfite kiri bupime ngo ngo nyine ngo byagenze gute ariko n'ubundi ntago birabihishwa igihe kiragira bikigaragaza ubwo yaba kiri kukubeshya ariko igihe kiragira bikigaragaza noneho kubera ko umukobwa n'ubundi aba yaragukunze ushobora kuba kuko anatwite kandi weho mutigeze muhura ariko kubona nkamubona atwite yaranakwandikiye SMS ntavuga nti ndeje bifitanye isano wajya yabihakana eso wundi mu buhungu wateye inda ashobora kuba yayimuteye nyine warihakana ariko ndaza kubyemera gute oya twafashe ko nyine yakubeshyeye yego nyine ashaka kudutandukanya kugira ngo akwigarurire yego ushobora no kubigenza gutyo kandi nawe n'ubundi utamukunda usitari inshuti yashere wawe ariko nta wundi mu bantu ushaka kugirana nawe bisaba ubushishozi kubera ko hari igihe nanone abakobwa bagira gutya bakagira bakabeshyera bagenzi babo b'abahungu ti yagize gutya na gutya ntinda cyangwa se byagenze gutya na gutya abantu barabeshya cyangwa se akanavuga ati turakundana mutanakundana aho akakwizirikaho bisaba rero nimba uri mu rukundo rumeze gutyo rurimo izo challenge nk'uko twagiye tubibona bisaba kushishoza ntabwo wemera buri kimwe cyose hari n'igihe ushobora kubabonana cyangwa ukabona n'izo message ariko ari umukobwa uri kumuhigira hasi nyine ni umukobwa uri kuguhigira hasi hejuru ashobora kuba abizi ko hari ahantu izo message n'ubundi ari za nyaza ariko zikaza ziri kuhiga umuntu atanafiteho uruhare ashobora kuba abizi ko hari ahantu uri bujye yego uri kumva agata akwandikira ati umva sheri nahageze bimeze gutya na gutya nkibona muri telefone yawe mbizi ko hari ahantu ubwo ndabibona ko ari we mufitanye gahunda ari bujye ubundi hari umuntu uguhiga neza akarusenya mu mutego ariko wa mugandi tunagana ku musozo harimo n'inama twagirana kwitonda kubera ko hari igihe urukundo ruzamo ibyo bibazo iyo mitego iyo myambi mugashiduka nyine byapfuye nk'uko topic yabivugaga ugashiduka umuntu mutanakundanaga mutagiranaga n'imishyikirano itandukanye nubwo mwamutaryamanye ahubwo ariko akarusenya pe akarusenya kagutandukanye n'umuntu mwakundanaga binyuze muri izo nzira urumva ko harazamo yaruhirika yanakureba amafaranga yego wamara gukora ibyo mukora akakubwira ati umva rero ndabivuga
cyangwa umpa amafaranga yana akajya gusaba amafaranga nyina akagushyiraho iterabwoba kugira ngo ngagwishire banga ngo rero hazemo no kwicunga nyine bisaba kwikomeza kwicunga kuko ntago ntago uzaba uziyoroshya ku buryo imiyaga n'imivu yose itembye ikujyana ubwo bagukomera ukabicamo urukundo rugira imitego n'imiyaga n'imyambi niba wanakoze ikosa ukabyumva kuko wamuciye ntago byoroshye pe ariko wagiye kumwe ati yes wagiye nyine arababara pe anababare byo cyane yego ariko biraruta ntago kimwe nuko azumva ngo runaka na runaka ngo nabone aha naha azavuga ati mugoro nawe singe ufite boyfriend ngumva sheri ngabi ngumva ngo ninje nawe agatangira kubateranya yes reka tugane ku musozo reka tugane ku musozo wowe wabikoze yabigambiriye wowe utabizi reka tugane ku musozo ariko ikintu dukuyemo hano nuko bikenera gushishoza urukundo rugira challenge hari giye mwahura na challenge zikabagora mukisanga biri kubagora muri ubwo buryo ugasanga abantu mutana kundanaga nibo babasenyera urukundo arije kandi bibari ni byanyabyo nyine kuzantege nyazo umuntu z'umuhungu z'umukobwa ukisanga waci inyuma mugenzi wawe ibyo nabyo twabonye ko bishobora gutuma iyo ikintu kibaho umuntu mutakundanaga akakubuza wawo ndi mwakundanaga byanyabyo hanazamo n'ikindi cyo kubabarira kuko utwo challenge ari igihe tuba dufite na logique ariko bigasaba ko mwicara mukabiganiraho mukareba ko iki kintu cyabaye ubundi nta mitego yari irimo mukamenya kuvumbura imitego iza mu rukundo rwanyu ishobora kubatandukanye no kubatera kutumvikana ndumva ibyo bintu abantu babishyizeho umutima n'ubwenge uko biri kose rwa rukundo rwaganze yeah of course voilà yes yari buhire psychologist na Miss Ruganze ni ikiganiro kiba kiri open cyane tuganira twisanzuye ntago tuba twateguye uretse topic buri muntu wese akavuga uko abyumva nawe wicaye aho ngaho uri kutwumva uri kutureba ushobora kuba ufite uburyo ubyumva ariko tuba tugira ngo namwe mubikomozeho mu rukundo rwanyu murebe ibyo bintu mu byisanzemo byagenda gute so yete Miss Ruganze poetess wakoze cyane nawe muhire psychologist yes mwakoze namwe kubana natwe kuri M250 TV Msiganiro Ruganze TV show yes turakunda cyane ciao